Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana umwanya dukunda umwanya utwubaka ijambo ry'Imana twamaze gusobanukirwa neza akamaro karyo mu buzima bwacu ijambo ry'Imana ni ngombwa rigomba kuba muri twe rigwiriye iyo riri muri twe rigwiriye rero rifite icyo ridufasha ijambo ry'Imana riradukomeza ijambo ry'Imana riraturinda riturinda ibicumuro ijambo ry'Imana riduha umurongo mwiza wo kugenderaho ririmo inama nziza rimwe impuguro nk'uko tubizi nk'uko tubimenyereye mwakoze kuza mu nzu y'Imana Imana ibahe umugisha n'iby'igiciro mu maso y'Imana Imana yitubona mu nzu yayo birayinezeza cyane kuko ibiha agaciro kandi ibitangira umugisha rero Imana ibahe umugisha ko mwaje mu materaniro kubera ko nta gikorwa na kimwe gipfa ubusa mu maso y'Imana imirimo yose dukora irandikwa imirimo myiza dukora Imana iha agaciro kandi ikanayiduhembera kuza mu materaniro rero nabyo ni umurimo mwiza burya nawo urandikwa kandi nitugera mu ijuru tuzabihemberwa mwakoze kuza mbere rero kugira ngo twumve ijambo ry'Imana yatugeneye uyu munsi reka tubanze dusenge Mana turagushima ko dushoboye kuza mu nzu yawe wakoze Mana kuturinda wakoze kutuzana kandi mwami cyo watuzaniye ni cyiza waduhamagariye ibyiza kandi byinshi twanamaze kubibona ubwo rero tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ryawe mwami turinginze kugira ngo naryo rimanukane imbaraga zo guhindura imitima yacu rigira aho ridukura naho ridushyitsa kandi nitwumva twumvirisha mu gihe tujye turi agaciro kuko rirakomeye ryayoboye abatubanjirije kandi abaryumviye bagize iherezo ryiza kandi abarikirishije nabo bagize iherezo ribi rero icyo dushaka ni ukuzagira iherezo ryiza mwami niyo mpamvu usabye kugira ngo ijambo ryawe tujye turiha agaciro ndetse tujye turishyira mu bikorwa njyewe ugiye kurivuga nshiye bugufi imbere yawe mana ntabe ari njye ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru reka imitima yacu turize imbere yawe mana uvuge natwe twumve nitwumva kandi twumvire icyubahiro kibi cyawe igihe cyose byose tubisabye mu izina rya Yesu amen rero gahunda nk'uko mubizi niyo gusoma ijambo ry'Imana ndetse mu buryo burambuye nta bunebwe burimo hanyuma no kumva kandi nabwo tugatega amatwi ijambo ry'Imana reka turyohere ntibiturambire ahubwo tukarikunda kuko ijambo ry'Imana ni ryahumwitswe n'Imana nyine kugira ngo aritwigishe uyu munsi rero ijambo ry'Imana ni ritwigisha gusenga ni ibintu bikomeye cyane amasengesho agira imbaraga isengesho rigera aho tutagera isengesho rikora ibyo tutakora isengesho rirakomeye aha rero tugiye kubona urugero rwiza rw'isengesho ryasenzwe n'umwami Salomo amaze kujya ku ngoma murabizi yakoze iby'ubutwari kandi Imana yaramwishimiye yarasimbuye undi mugabo w'intwari ise Dawidi wakoze iby'ubutwari cyane Salomo nawe azajya ari ikirenge muke nawe akora iby'ubutwari ariko yabishobojwe no gusenga kuko yari himye ingoma ari mutoya kandi agiye kuyobora ubwoko bukomeye rero nta kindi yagomba gukora uretse gusenga yabanje gusaba ubwenge murabizi Imana imuha ubwenge bumuyobora ku gusenga aha rero tugiye gusoma isengesho yasenze n'amagambo nakwita ngo ni maremare ariko nk'uko gahunda tuyifite yo gusoma ijambo ry'Imana uko riri murabyihanganira mu bitega amatwi kandi uhite wumva no gusenga icyo ari cyo twe kujya dusenga duhushura ahubwo tujye dusenga tubwira Imana ibiri ku mutima wacu byose uko biri tumenye gusenga
tumenye ibyo dusengera, tumenye ibyo tubwira Imana, tumenye ibyo twereka Imana kubera ko Imana yakirumva kandi igasubiza. Ijambo ry'Imana yo tugiye gusoma turasoma mu ngoma ya kabiri igice cya gatandatu turahera ku murongo wa 12 tugenda tugere ku murongo wa 42. Ni hari ariko nisengesho rya Salomo tugiye kurisoma twumve buryo ki yasenze bitwigishe natwe buryo ki tugomba gusenga. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Duhere ku murongo wa 12 igice cya gatandatu ku ngoma za kabiri haranditse ngo ahera ko ahagarara imbere y'icyotero cy'Uwiteka iteraniro ry'Abayisraheli ryose riri rihari atega amaboko ye kandi Salomo yari yararemye ikintu gisa n'uruhimbi cy'imiringa uburebure bwacyo bw'umurambararo bwari mikono itanu ubugari bwacyo bwari mikono itanu n'uburebure bwacyo bw'igihagararo bwari mikono itatu agishinga mu rugo hagati agihagararaho maze apfukama imbere y'iteraniro ry'Abayisraheli ryose atega amaboko ayerekeje mu ijuru arasenga ati Uwiteka Mana ya Isiraheli nta mana ihwanye nawe mu ijuru cyangwa mu isi ikomeza gusohoreza isezerano abagaragu bayo no kubagirira ibambe bagendera imbere yawe n'umutima wose wakomeje ibyo wasezeranije umugaragu wawe umukambwe wanjye Dawidi nk'uko wabivugishije akanwa kawe none ubisohoresheje ukuboko kwawe nuko rero none Uwiteka Mana ya Isiraheli komeza ibyo wasezeranije umugaragu wawe umukambwe wanjye Dawidi nk'uko wamubwiye uti ntuzabura umuntu wo kwicara ku ntebe y'ubwami bwa Isiraheli imbere yanjye niba abana bawe bazitonda mu ngeso zabo bakagendera mu mategeko yanjye nk'uko wagenderaga imbere yanjye nuko Uwiteka Mana ya Isiraheli ijambo ryawe wabwiye umugaragu wawe Dawidi urihamye ariko se ni ukuri koko Imana izaturana n'abantu mu isi dore ijuru ndetse n'ijuru risumba ayandi nturi kwirwamo nkanswe iyi nzu nubatse ariko wite ku gusenga k'umugaragu wawe nkwinginga Uwiteka Mana yanjye wumve gutakamba no gusenga umugaragu wawe nkusengera imbere kugira ngo uhore ushyize amaso kuri iyi nzu ku manywa na nijoro abantu wavuze ko uzashyira izina ryawe aha n'ahantu wavuze ko uzashyira izina ryawe ngo ubone ukujya wumva gusenga umugaragu wawe nzajya nsenga nerekeye aha nuko ujye wumva kwinginga k'umugaragu wawe nuko abantu bawe b'Abayisraheli uko bazajya basenga berekeye aha hantu ni koko ujye wumva uri mu buturo bwawe uri bwo mu ijuru kandi uko uzajya wumva ubababarire umuntu nacumura kuri mugenzi we bakamurahiza indahiro akaza akarahirira imbere y'icyetero cyawe muri iyi nzu ujye wumva uri mu ijuru utegeke ucire abagaragu bawe imanza zitsindisha abakiranirwa biturwe gukiranirwa kwabo zigatsindishiriza abakiranutsi nk'uko gukiranirwa kwabo kuri abantu bawe b'Abayisraheli nibirukanwa n'ababisha bazira ko bagucumuyeho nyuma bakaguhindukirira bakerura izina ryawe bagasenga binginga imbere yawe muri iyi nzu ujye wumva uri mu ijuru ubabarire abantu bawe b'Abayisraheli igicumuro cyabo ubagarure mu gihugu wabahanye na basekuruza ijuru nirikingwa imvura ntigwe kuko bagucumuyeho nyuma bagasenga berekeye aha bakubaha izina ryawe bakareka igicumuro cyabo kuko uzaba ubahannye ujye wumva uri mu ijuru ubabarire abagaragu bawe n'abantu bawe b'Abayisraheli igicumuro cyabo uzabigishe kugendana ingeso nziza
uvubira igihugu cyabo imvura icyo wahaye abantu bawe ho gakondo. Inzara nitera mu gihugu cyangwa mugiga cyangwa kurumbya cyangwa gikongoro cyangwa inzige cyangwa kagungu cyangwa ababisha nibabagotera mu gihugu kirimo imidugudu yabo nubwo nubwo hatera ibyago cyangwa indi ndwara yose maze umuntu wese nagira icyo asaba cyose yinginze cyangwa abantu bawe b'Abisiraheli bose uko umuntu wese azajya yimenyaho indwara ye n'umubabaro we ku numaro we kubwe akarambura amaboko ye yerekeye inzu ujye wumva uri mu ijuru ari ryo buturo bwawe ubababarire witura umuntu wese ukurikije ibyo yakoze byose wowe uzi umutima we kuko ari wowe wenyine uzi imitima y'abantu kugira ngo bakubahe bagendere mu nzira zawe iminsi bazamara yose mu gihugu uhaye basegukuruza bakiriho kandi ibyo umunyamahanga utari uwo mu bwoko bwawe bwa Isiraheli naza aturutse mu gihugu cya kure azanywe n'izina ryawe rikuru n'amaboko yawe akomeye n'ukuboko kwawe n'ukuboko kwawe kwagirije nibaza basenga berekeye iyi nzu ujye wumva uri mu ijuru ari ryo buturo bwawe umarire uwo munyamahanga ibyo agutakambira byose bitume amoko yose yo mu isi amenya izina ryawe akubahe nk'uko ubwoko bwawe bwa Isiraheli bukubaha kandi bamenye yuko iyi nzu nubatse yitwa iy'izina ryawe abantu bawe nibatabara bakajya kurwana n'ababisha mu nzira zose uzabagabamo maze bakagusenga berekeye uyu murwa watoranije w'inzu nubakiye izina ryawe ujye wumva gusenga kwabo no kwinginga kwabo uri mu ijuru ubarengere mu byo bazaba barwanira niba gucumuraho kuko ari nta muntu udacumura uzababarire niba gucumuraho kuko ari nta muntu udacumura ukabarakarira ukabahana mu babisha babo bakabajyana imbohe mu gihugu cya kure cyangwa icya hafi ariko bakisubiramo mu gihugu bajyanywemo ari imbohe bagahindukira bakagutakambira bari mu gihugu bajyanyweho bavuga bati twaracumuye tugira ubugoryi dukora nabi nibakugarukira n'umutima wose n'ubugingo bwabo bwose bari mu gihugu bari barajyanywemo aho bajyanywe ari imbohe bagasenga berekeye igihugu cyabo wahaye ba sekuruza n'umurwa watoranijwe inzu nubakiye izina ryawe ujye wumva gusenga kwabo no kwinginga kwabo uri mu ijuru ari ryo buturo bwawe ubabarire abantu bawe bagucumuyeho ubakiranwire ibyabo nuko mana yanjye ndakwinginze amaso yawe arebe n'amatwi yawe yumve isengesho ryose rizasengerwa aha nuko rero none uwiteka mana haguruka winjire mu buruhukiro bwawe wowe ubwawe n'isanduku y'icyubahiro cyawe abatambyi bawe uwiteka mana bambikwe agakiza abakunzi bawe banezerwe amahirwe uwiteka mana ntiwime uwo wimikishije amavuta ujye wibuka imbabazi wagiriye umugaragu wawe Dawidi amena iri ni isengesho rya Salomo amaze kuzuza inzu y'Uwiteka mu by'ukuri mbere basengeraga mu mahema bakagenda bayimukana mu butayu buraza uburyo urugendo rwari rurerure nuko bageze no mu gihugu cy'isezerano bakomeza kujya basengera mu mahema ariko none bagiye kiragera umugaragu w'Imana Dawidi aravuga ati oya ntabwo bikwiriye
ntabwo bikwiriye ko tuba mu mazu meza tugenda twubaka hanyuma ngo Uwiteka akomeze abe mu mahema akomeza asa nkaho adafite ubuturo akomeza asa nkaho dukomeza kumuzereza oya ntabwo bikwiriye urumva ko Dawidi yagize ihishurirwa ryiza agira iyerekwa ryiza aravuga ati ni ngombwa ko Uwiteka nawe agira ubuturo tukubaka ahantu tuzajya tubonanira n'Uwiteka isanduku y'Uwiteka ikabamo abatambyi bakajya bakoreramo umurimo abantu bakajya bahateranira Dawidi agira igitekerezo cyiza yewe aranabyitegura arabyitegura ashaka ibikoresho bihagije ndetse byo kubakira Uwiteka ubuturo ariko Imana kubera kwiriye mu mitima Imana kuko itagira ikihishwa Imana kuko imigambi yayo itandukanye n'iy'abantu niko ngo iby'abantu bibwira ntaga Imana yibwira ibyo Dawidi yibwiraga yumvaga ko agiye kubakira Imana inzu kandi ni igitekerezo cyiza koko ariko ntaga ariko Imana yabishimye ntabwo ariko Imana yabishimye nubwo yashimye igitekerezo cye ariko ntabwo yashimye ko ayobaka ubuturo bwe ntabwo ariko Uwiteka yabishimye icyayo muteyisi ikindi Dawidi yari umurwanyi Dawidi yararwanye cyane Dawidi yamennye amaraso menshi arwanira Uwiteka Imana yeje gusanga ibiganza bye byuzuye amaraso iravuga iti mu rubyaro rwawe ntuzaba uwo kwicara ku ngoma kandi uwo ni uzanyubakira aha rero Dawidi yasimbuwe na Salomo umuhungu we hanyuma ko yakwitegura ibikoresho nyine byari byariteguwe Salomo nyine yagomba kubaka inzu y'Uwiteka hanyuma abishyira mu bikorwa aranashima cyane ashima Imana ati nkuko wagendanye n'umukambi wanjye Dawidi nanjye uzagendane nanjye yahoraga yigira kuri se cyane yigiraga kuri se cyane ubwo yubahaga Imana ubwo yagiraga ishyaka ry'Imana burya abana batwigiraho ari nayo mpamvu ababyeyi tugomba kujya dukora neza tujye dusaba Imana idushoboze kuba urugero rwiza kubera ko abana batwigiraho Salomo rero yigiye kuri se abona ishyaka ryiza afite abona ukuntu akunda Imana nawe agira ikirenge mu cye Imana ishimwe agira ikirenge mu cye nibyo koko yimye ingoma ari umwana ariko abijyanamo imbaraga no gutwara Imana nayo iramushyigikira kuko Imana yari yaramubwiye ati nugiye ikirenge mu cya so ukanyumvira ukagendera imbere yanjye nkuko so yagendeye imbere yanjye nanjye nzabana nawe Imana ishimwe nzabana nawe nzakugira umuntu ukomeye kandi koko Salomo yari umuntu ukomeye cyane yubaka inzu y'Imana rero nkuko Imana yabitegetse nkuko Imana yatanze ibipimo arabyubahiriza arabikurikiza amaze kuyuzuza asengira isengesho mumaze kumva niyo mpamvu nababwiye nti tuzajya dusoma ijambo ry'Imana uko riri mutega amatwi mwumve uko byagenze Salomo rero yasenze isengesho ryiza abwira Imana ibiri ku mutima we nusenga ujye ubwira Imana ibiri ku mutima wawe ngo ujye ufata umwanya wiherere usenge ubwira Imana ibikuri ku mutima gusenga muri rusange ni byiza gusenga nko ku materaniro mwaje ni byiza mu ma groupe de priere ni byiza rwose birafasha gusengerana ni byiza ariko noneho ujye ugira n'umwanya wiherere ubwira Imana ibiri ku mutima bibwire byose ntacyo yihisha ibyo utabwira umwana w'umuntu ujye ubibwira Imana icyo gikundira igira ibanga Imana yagishimwe igira ibanga ushaka kujya imbere bose ukayiririra ukayibwira ibikuruhije ukayibwira ibyo ushaka ukayibwira ibyo ukeneye n'impamvu bikeneye ubwira n'impamvu uri gusaba ibyo bintu bimeze bityo Imana ishimwe aha rero yasenze nk'umunyabwenge koko asenga kandi nk'umuyobozi ariko icyo namushimiye cyane ni uko yaciye bugufi ngo arapfukama imbere y'iteraniro ry'abayisiraheli arapfukama azamura amaboko abwira Imana ikiri ku mutima we imbere y'iteraniro ryose mwami arapfukama cyaduha abayobozi bapfukama
icyado abayobozi bazi gupfukama bagapfukamira Uwiteka nyiringabo bakayereka iby'imirimo bashinzwe icyado abashumba b'amatorero bazi gupfukama bagapfukama imbere y'Uwiteka nyiringabo aha yasengeye ubwoko bw'Abayisiraheli icyado abashumba bazi gupfukama bagasengera babashumbye bakereka Imana ibibazo byabo bayoboye uru ni urugero rwiza hasengera ubwoko hati nagire ugira icyapfa n'undi bakazanwa imbere yawe Imana mu iteraniro nawe uca imanza zitabera uzabakiranure icyaduha niba umuntu agize icyapfa n'undi bajya imbere y'iteraniro bature Imana idufashe cyane havuga amagambo akomeye cyane imvura nibura mu gihugu kubera ko ubwoko bwawe bwagucumuyeho aha kandi abantu ntibakabyirengagize hari ibyago bitera kubera ko abantu bacumuye hari ibibazo bikururwa n'ibicumuro by'abantu Imana idufashe cyane nihatera ibyago hagatera indwara z'ibyorezo byinshi bituruka ku byaha by'abari mu isi Imana itufashe cyane twijye gusenga dusabira abantu dusenge dusabira abanyabyaha babireke kubera ko ibyaha biteza ibyago ibyaha bizanira isakaga Salomo arasenga niba ari gucumuraho mana ukabateza abanzi babo bakabanyaga ariko nyuma bakisubiraho bakabati twakoze iby'ubugoryi twaracumuye none Imana turahindukiye tubabarire icyaduha abantu bakajya bahindukira icyaduha abantu bagatekereza bakamenya ko bakoze iby'ubugoryi bagahindukira kubera ko dusenga Imana ibabarira ahantu harakomeye bene data ikisha abantu muri iki gihe nuko dukosa nuko ducumura twanjye tukinangira umuntu ntashake kugaruka umuntu ntashake kwikosora umuntu ntashake kumva ko ari mu makosa oya aho bagashinga ijosi bizanira isakaga Imana idufashe cyane Imana idutabare bene data bizanira isi akaga bizanira isi umuvumo uko abantu barushaho gushinga amajosi uko abantu bakomeza kwinangira uko abantu bakomeza kwanga kwihana niko kuzanira isi umuvumo bikazanira isi akaga isi kagenda iba mbi Imana yanjye icyaduha abantu tukahumva icyaduha abantu bakisubiraho icyaduha abantu bagatekereza bintu byaba amahoro ibintu byagenda neza ariko isi yishwe n'iki yishwe n'uko abantu badashaka kwihana nicyo cyishe isi yishwe n'uko abantu badashaka kumenya ko bakosheje yishwe n'uko abantu badashaka guhindukira ngo bave mu byaha ngo abantu basabe imbabazi ugize icyapfa n'undi amusaba imbabazi reka da ntabwo ibyo bikibaho abantu bashinze amajosi ntabwo bagishaka gusabana imbabazi hari igihe washaka kuzisaba ukabura aho uhera umuntu yarabaye nk'intare waheraho umusaba imbabazi adashaka no kuvugisha Imana itubabarire Imana itubabarire Imana itwigishe Salomo arasenga avuga ibiri ku mutima we abantu ntibacumura Mana kubera ko nta muntu udacumura ariko nyuma bakisubiraho bagasenga berekeza ahantu hari ubuturo bwawe bakabona ko bakosheje Mana aho uri mu buturo bwawe bwera ujye ubumva bababarire dusenga Imana yumva kandi babarira icyaduha abantu bakajya bemera ko bakosheje bagahindukira iri jambo ni ritwigisha gusenga bene data uyu ni umwami upfukamye imbere y'ubwoko bunini cyane uyu ni umwami upfukamye imbere y'abayobora uyu ni umwami uri gusengera abayobora
Uyu ni umwami uri kuvuga ibiri ku mutima we. Uyu ni umwami uri gusenga. Kandi adahushura, atirukanka, atareba ku zindi gahunda. Ni umwami yafashe igihe gihagije ari kubwira Imana. Imana yamenye, Imana yasobanukiwe. Icyagwa tugasobanukirwa Imana by'ukuri. Tukajya tuyibwira ibiri ku mitima yacu. Salomo arasenga. Arasenga. Ariko ikintu avuga cyane ni ukuvuga ngo ujye wumva uri mu ijuru umwami wababarire. Imbabazi z'Imana ziriho. Imana ihora iteza ibiganza. Imana ishaka bibabarira yarababuze. Imana ishaka bihana yarababuze. Ariko imbabazi z'Imana zo ziriho. Imbabazi z'Imana ziracyariho bene data. Imbabazi z'Imana ziriho. Twijye guca bugufi, twijye gusaba Imana imbabazi. Uru ni urugero rwiza Salomo aduhaye mu magambo maremare twasomye mu isengesho yasenze amaze gukora igikorwa cy'ubutwari. Arasenga kandi Imana irumva. Ubwoko bw'Abayisiraheli bagendanye n'Imana, bacumurika bahana, bagaruka ikabagarukira. Ngo nimugaruka nanjye nzabagarukira, nimungarukira nanjye nzabagarukira. Imana ni kwivuga. Nimwihana nanjye nzabababarira. Niki Imana itubwiye ubundi? Ijambo ry'umunsi ni ukuvuga ngo nimwihana nanjye nzabababarira, nimungarukira nanjye nzabagarukira, nimuca bugufi muzabibona. Imana yacu ishimwe. Imana ishimwe. Twijye gusenga, twijye gusaba Imana imbabazi, twijye gusengera abandi, twijye gusengera igihugu, twijye gusengera abayobozi, twijye gusengera abo tuyobora, twijye gusengera abantu muri rusange. Isengesho ryiza, urugero rwiza. Salomo yabaye umwami w'intangarugero. Yagize icyubahiro kitigeze kigirwa n'undi. Mu bamubanjirije n'abazamuheruka, nta uzagira ngo icyubahiro nk'icya Salomo. Nta n'uzagira ubutunzi nk'ubwe. Kubera ko yapfukamye imbere y'abantu arambura amaboko agasenga. Kubera ko yasabye Imana ubwenge. Kubera ko yacaga imanza zitabera. Kubera ko yakundaga abayoboye bose atarobanura ku butoni. Imana ishimwe. Imana iramukunda, iramukuza. Imana yagukunze, iragukuza, ikaguha icyubahiro. Ngo kukwambereye inkoramutima. Nicyo gituma nanjye nzakurinda, nzakurutisha amahanga. Azakuguza ariko wowe ntuzayaguzaho. Imana ishimwe. Iyo wubashye Imana nayo irakubahisha. Iyo umenye icyo Imana ishaka ukagikora, Imana nayo igendana nawe. Bene data, Imana ibahe umugisha. Mwakoze kumva ijambo ry'Imana. Twijye gusenga. Ubwire Imana ibiri ku mutima wawe. Ariko mbere na mbere wabanje kwihana, wabanje kugarukira Imana, wabanje kwereka amakosa yawe, wabanje guca bugufi, wabanje kwemera kuba umuntu ubuntu, ko ntacyo uri cyo. Bene data, turi cyo gushinga amajosi. Oya, Imana ntinegurizwa izuru. Iyo wakosheje uba wakosheje, ugomba kwihana. Imana ibampere umugisha. Reka dusenge. Mana, turagushimye kubwo ijambo ryiza utubwiye. Ni urugero rwiza rwo gusenga. Mwami Salomo yarasenze, aca bugufi imbere y'ubwoko bwawe. Mwami arapfukama, arasenga, arabasabira, kandi wumvishe gusenga kwe. Mana, utwigishe gusenga, kandi uduhe guca bugufi, kandi uduhe kwihana. Mana, uduhe kukugarukira, kuko ahangaha icyo yavugaga umwami Salomo yavuga ati, niba kugarukira Mana bakemera ko bakosheje, ariko niba kugarukira uzabumve. Uduhe Mwami kujya tukugarukira Mwami, kugira ngo tubere igisubizo muri byose. Urakoze kubumvisha ijambo ryawe, urakoze no kubazaryumva nyuma. Mwami, reka twese ritubere inyigisho, kandi twige gusenga tubikuye ku mutima, kubera ko Imana isubiza. Urakoze rero, ngaho uduhe umugisha muri byose. Icyubahiro kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen. Yesu niwe nshuti yacu, ni utwiko.